Bamwe mu rubyiruko bahoze ari abarembetsi no kuvuga batundaga bakanacuruza ibiyobyabwenge mu karere ka Gicumbi bavuga ko ukwiyongera kw'ibikorwa bibafasha guhanga imirimo no kwidagadura ari byo byatumye bareka ubwo burembetsi ubakaba barahinduye imibereho n'inkuru yateguwe na Theogene twibanire ndi kumwe n'urubyiruko mu muganda usoza ukwezi kwa Nyakanga turasize ikibuga cy'umupira w'amaguru mu murenge wa Miyove mu karere ka Gicumbi harimo abasore kubabona ku muganda nk'uyu mu minsi yashize byari bidashoboka kuko babaga biyambukiye umupaka bagiye gutunda ibiyobyabwenge barabarembetse urebye akenshi byaba kuri ibyo gukora mu masaha amwe n'amwe twasanga dufite umwanya munini cyane wo gupfusha ubusa noneho hagera kubona amafaranga wenda utayabonye ukaba uvuga uti reka nsimbuke njye pira ndebe ko navanayo akantu ndebe ko hari udufaranga dukeya nakuramo urubyiruko ubundi iyo babuze icyo bakora cyangwa se bicaye nta mwanya uhari nta mwanya bafite ngo bari gukora iki ngiki bari gukora iki ari cyo bashyizeho ubwenge n'ubundi batekereza cyakindi gishobora guhita kibazira mu mukaka ukanya iyo bicaye bakumva ko nta mafaranga bafite bafite byinshi bibahugije muri iyi minsi bitatuma babona umwanya wo gusubira gukwepana n'inzego z'umutekano nk'uko abivuga uyu basesa yose transform uhagarara urubyiruko muri Gicumbi company esheshatu zikora mu mihanda zitunganya imihanda ibyo byafashije urubyiruko rwacu kubona akazi bituma rutakijya mu burembetsi dufite imishinga ikora ku mpaka yahaye akazi urubyiruko dufite umushinga wagenye Gicumbi wahaye akazi urubyiruko aho 600,000 ubumaje kubona amakazi ndetse na koperative zikora ubuvumvu zahawe inkunga koperative zikora pepenyeri kugira ngo ibiti biboneke zahawe akazi bityo urubyiruko rwacu rwose ubu turi mu ngamba imyumvire yazamutse ntabakijya mu burembetsi yibutse ko ikintu kitwa burembetsi ubu muri Gicumbi cyabaye amateka bitewe n'ingamba zitandukanye zagiye zifatwa harimo no gushakira uru rubyiruko icyo rukora cyane ko ari rwo rwa rwambe cyangwa se rwa rwishimye kujya muri Uganda mu gushakisha ibyo bya bwenge twishimiye ikivuga twahawe kugira ngo dukomeze guteza imbere impano zacu tunakomeze byeze kugira umwitozo cyane cyane ko siporo ari ubuzima turinda indwara zitandukanye ziterwa no kumunatakoza siporo ibikorwa nk'ibi bituma urubyiruko rubona icyo ruhugiraho biri kwiyongera ariko nanone kwidagadura utariye ntibihura neza visi meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mbonye intwari Jean Marie Vianney ati mwidagadure ariko munabihuza n'amahirwe ari mu gihugu muyabyaza umusaruro nta muntu aturaze iki ubukene nta muntu aturaze ubukene none rero dufite amahirwe dufite igihugu cyiza gifite imiyoborere myiza gifite icyerekezo cyiza mureke ubwo dufite umurongo mwiza uduhwitura twitabire umurimo buri muntu azinduke mu gitondo yumva ko agiye gushaka akazi kugira ngo uruko yikora mu bukene urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba icyakora ibyo bigakunda iyo rwitaweho ariko narwo rukagira amatwi yumva guhanga imirimo ku rubyiruko kuruhuza n'amahirwe ahari no kugorohereza kwidagadura nimwe mu mirongo migari y'igihugu kuri rwo muzagira umuganura mwiza kandi muzakomeze mugire umutekano mu ngo zacu muturanyi ibe muturanyi ibibengera mugire tugeraneyo mu iterambere mugire Theogene twibanire Gicumbi.